mbabwiza ukuri burya bakene bagira ibyaha bakire batagira hari ibyaha byinshi bakene bagira bitagira bakire uzi kushobora gucumuzwa nuko waraye utari urashobora kwiba kubera kutari wabuze icuryo ico cyaha cyo kwiba rero kubera ibiryo tishofata umukiri ufite ibiryo hari umuntu ushobora kugwamana mwene se akamwica muri idolari 200 ariko umukiri ufite idolari 1000 tiyo kwica kuri idolari 200 ico ni ikintu cy'ambere banza kuvuga icya kabiri nkomeje guhereza abantu pole bari mu bibazo by'intambara saba abantu bose aho bari baba abanyamurenge bafite intambara n'andi moko atari abanyamurenge badufashe gusenga kugira ngo igihugu cyacu kibone amahoro turabahaye ikaze mwese abakunzi ba Metos TV kuko bisanzwe duhora tubazanira abatumire batandukanye nje turi kumwe ni twa Gatungo Diop twa dufite umutumire udasanzwe ni topic nini abantu benshi bifuze ko twoyiganira rero no munsi dufite umutumire ariko hagataho ni umupastori reka tubanze tumusabe adusengere dutangira ikiganiro murakoze cyane reka dusenge Imana turaguhimbaje mwami Yesu turagushimiye ko turamutse amahoro abandi ku yindi migabane baririwe twebwe twese Imana aho turi dukurikirana iterambere turasaba kugira ngo buri muntu wese aho ari ubane nawe kandi umugire neza kiri biganiro twiganira turasaba umwuka wera w'Imana udushoboza kuko ari we mwarimu mukuru bane natwe kandi dufashe muri zose mu izina rya Yesu twize kubikoze amen amen murakoze cyane pasiteri reka dutangire ikiganiro cyacu dutangire twibwira aho utuye kugira ngo abantu baba gukurikira bamenye uburiwe ya murakoze cyane mazina nitwa Emmanuel muhire ntuye muri leta z'ubumwe za Amerika muri state ya Ohio muri city ya Dayton niho ntuye murakoze urubatse ndubatse mfite umudamu n'abana ya murakoze cyane urumuyobozi w'urusengero aho usengera ya ndumuyobozi w'urusengero witorero rya Zion Temple Celebration Center iri hano muri Dayton ni ishami rya Zion riheshe ku isi hano muri Dayton rero nitwe tuyoboye hano murakoze cyane pasiteri kutwibwira ubwo n'abadukurikiye bamaze kumenya uwariwe tudatinze reka twinjire mu kiganiro cyacu cuno munsi ni topic iri large ariko turagerageza uyipfundike ni kucerekeye icacumi twasabwe n'abantu benshi kandi abenshi bifuza ko wabaganiriza icacumi harabavuga icacumi batazi definisiyo y'icacumi batazi uko gitangwa harabakirenganya harabatakirenganya harabatagitanga kubera impamvu kutasobanukirwa icacumi niki murakoze cyane kubw'icyo kibazo cyiza mutubajije ariko ntarakomeza kugisubizo cy'icyo kibazo mbajije ndabanza mpereze pole ubwoko bwacu kuko njyewe nkomoka muri Congo murabizi ko iwacu ruguru hari ibibazo by'intambara ababyeyi bacu abavandimwe ntibameze neza kuri none kuko bari mu buhunzi rero tubahaye pole cyane aho bari bihangane mu bihe bigoye by'intambara
dukomeje kubasengera no kubereka imana kandi turizera ko ari imana izakora kugira ngo babashe ku gutabarwa imana izatabara byanga byakunda imana izatabara kuko bafite umugambi bihangane kandi bakomere mu bihe barimo rero ku kibazo warimbaje kujanye na topic mumbaje mu icacumi ndibaza ko ino topic ari ikindo kimaze kuganirwaho n'abantu benshi haba kuri social media cyaravuzwe haba matorero yacu dusengeramo kiravugwa kenshi ngira ngo ni ikintu n'inyigisho zigishwa bitari cyane ariko ziri obligé ko zishirwa mu ngiro ndetse kuruta nuko zigishwa kuko kirakenerwa kibwirwa abantu kugitanga ariko inyigisho zacu zimbitse si cyane kugutangwa mu bantu muri rusange ari nazo mpamvu hari gishobora kuba gifite intandaro zo kuba kigizana confusion mu bantu nuko hari gishobora kuba gifite inyigisho zacu zidahagije warumbaje tese icyacumi niki muri definition y'icyacumi ni ijambo rigufi cyane ni kimwe ni umubari uzuza icumi agasigara icyenda ni ukuvuga ngo ni icyenda kongeza rimwe rikaba icumi rya rimwe wongeje ku icyenda nicyo cyacumi twavuga ngo ni pulsi imwe ku ijana noneho rero icyacumi mu buryo bw'imibare nuko ni ikintu cyose cyeneza umubare w'icumi ni ukuvuga ngo muri izi ntoki zacu ko ari icumi uru rutoki rwa cumi habaye gutanga icyacumi cy'intoki wotanga runo rumwe kuko nirwo rweneza icumi ya nova muri definition yayo mu ncamake nuko urakoze cyane none ni ukubera iki ari ngombwa kugitanga impamvu icyacumi gikenewe gutangwa ndibaza ko si impamvu z'abantu kandi impamvu si n'impamvu za pasiteri runaka wabikereye ngo bibere pandi bigera ahantu hose mu matorero ku isi yewe si n'ikintu cyatangijwe n'intumwa ni ijambo ryatangijwe n'Imana ubwayo ijambo ryatangijwe n'Imana ubwayo kugira ngo yonyine irakisabira irakivuga igihereza kuko yari yatanze amategeko ku Isirayeli kandi ifite uko yari yaragabuye Isirayeli imaze kwihamagara ikayigira ubwoko bwayo yabahaye uko bagomba kuzayikorera bamwe ibahereza umuryango umwe wa Lewi ubwira abatambyi imaze kubwira abatambyi ibemerera ko badakwiriye kuzakora indi mirimo usibye kuba mu nzu yayo bakayikorera ubutambyi umutambyi ni umuntu uri hagati y'abantu y'abandi bantu n'Imana ni intermediaire ni umuhuza w'abantu n'Imana ni ukuvuga ngo Imana iyo ifite amakuru yo kubwira abantu yagombaga guca ku mutambyi ikamubwira amakuru wa muntu nawe agahereza abantu iby'Imana yavuze abantu nabo bagira ibibazo byo kubaza Imana bakabaza umutambyi bakabibwira umutambyi akamubwira ati turashaka ko Imana itubwira kuri ibi n'ibi n'ibi nawe akaje imbere y'Imana akayibwira ibyo abaturage bashaka ibyo rero Imana kuko ari uwo murimo yari yabatoranije Imana buriya abantu benshi bazi ko tuyirusha ubwenge kuko tugerageza kumanaginga iby'ingo zacu tukabipanga neza hanyuma tugatekereza ko iby'Imana bigomba kuba zagaragara ariko ntabwo ari kuko Imana ni Imana y'ubwenge ni Imana y'ordre ipanga imenye ubuzima bw'umuntu mu mwuka ikamenya n'ubuzima bw'umuntu mu mubiri Imana yihamagaye umuntu ibize ko wa muntu afite umuryango afite umwana afite umudamu kandi ikamenya ngo wa mwana akwiriye kwiga wa mwana akwiriye kurya akwiriye kwambara akwiriye kuvurwa ariko umubyeyi wa mwana ugomba kumwitaho umunsi ku wundi wa mubyeyi nawe kugira ngo abashe kuzuza amabezo y'umwana nuko agomba kuja mu kazi agakora nk'abandi iyo rero Imana imukuye mu giswe rero ni kutewa iyo Imana imutewe imukuye mu bandi imukuye mu mirimo y'abandi ikamuha umurimo wayo
ibizi ko wa muntu akuriye kuzatungwa kuba mu buzima nk'ubwo abandi babayemo mu buryo bw'umubiri. Nizo mpamvu rero Imana yavuze ngo mutange icya cumi mu nzu yanjye habe mu biryo. Ibyo biryo byari byiki si ibiryo by'Imana. Kuko abantu benshi babivuga ngo icya cumi ngo ni icyo abapasiteri. Yego reka tuvuge ko ari icyabo. Kubera iki kibaye icyabo? Nuko ribo batoranijwe kurwa mu bandi bahabwa uyu murimo. Imana izi ko abapasiteri bafite bezo yo kubaho nk'uko abandi babayeho. So kiriya icya cumi Imana yagitoreye kugira ngo ihereze abatambyi b'abalewi batari bemerewe gukora indi mirimo kuko bahoraga mu ihema ry'Imana batamba bitambo by'Imana. Imana yabwira ko uwo mugabane w'icacumi umuntu azafata ikintu mu butunzi bwiwe, fata ikintu kimwe cyawe cy'icumi uguha Imana, hanyuma icyo kintu kije mu nzu y'abatambyi abari cyo kizatunga abatambyi. Muri make wenda nuva ari uko ntarajya kure. Okay, none ni ukuvuga icacumi ni itegeko kugitanga? Ya icacumi ni itegeko ariko ry'ubusabe, ni itegeko ririmo profi yawe. Ni itegeko ariko rigufitiye inyungu. Gute reka turisome twumve izo nyungu zabyo. Dusome hano mu gitabo cy'amara igipande abantu benshi bakunda gusoma cyane. Igice cya gatatu umurongo wa cumi arangwa ni muzane imigabane yanyu ya muzane imigabane ya kimwe mu icumi ishitse. Niyo jambo yishitse naho ndaza kurigarukaho. Mubishyire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Ngaho ni ukuvuga ngo uyu murongo ahamaze gusoma ino ayayo y'uyu murongo ni itegeko. Noneho umva iki kindi gisa n'inyunganizi ariko noneho aduhaye itegeko ariko atubwiye n'inyungu za rya tegeko. Ngaho nimungerageresha niko Uwiteka Nyiringabo avuga, murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru kabasukaho umugisha mukaburaho mu kwiza. Nimbe ngarukiye aha ndabona gukomeza iyi mirongo hanyuma. Nuko ngo iravuze ngo ni mutange kimwe mu icumi kandi akivuze nk'itegeko. Ariko ngo amare we irasubira avuga kandi ngo nimubigerageze nubwo mbibabwiye kubitanga. Niko kuvuga ngo buri wese nagerageze. Nimumara murebe ko ntazobagomororera. Kugomorora ni ukurekura. Kera abantu bakira abantu mwageze muja mu ruzi mukagomera mukagomeza amazi umusenyi. Umwe muri mwe yaza kubitamo ikirenge hagati yagiye mwagomeje mukamugendaho ngo yagomoroye. Amazi yaragomeye yose akarekurwa. Ni ukuvuga ngo Imana utanze cya cumi Imana irekurira imigisha yakagombye kuba yari kuza gahoro gahoro none ikayarekurira rimwe. Icya cumi icyo kimaze ni ukurekurira imigisha rimwe. Ni ukuvuga rero si itegeko. Navuze ngo ni itegeko ririmo profi zacu kuko ntiyaziduhishe. Yasabye kugitanga. Yasabye Isirayeli kugitanga hanyuma ibereka n'inyungu zo kugitanga. Ese ni ukubera iki yerekanye inyungu? Ni ukugira ngo abantu bitazobagora batazibaza ko batanze ibyabo puriye kuza, mbese batazumva ko basapotinze gusa abatambyi, bazumve ko ahubwo ari capital barayinvestise ariko bazajya kubona mu benefit. Bivuga ko rero nimba numvise neza dutanga kugira ngo duhabwe. Yes, tugitanga kugira ngo duhabwe.
niko tugitanga kugira ngo twubahe icimana yavuze tunja muri ya mbere icya kabiri tugitanga kugira ngo natwe duhabwe kuko impamvu abantu bakwiriye kugikora kugitanga ari ukugira ngo ari uko Imana ibivuze nimba Imana idusaba kuyubaha no kwemera ibizanditswe cyagomba kubamwa amagambo y'indobanura mwe tudakwiriye kwemera none pasteur ni ngombwa kugitanga mu ikanisa cyangwa kugitanga kwa pasteur no vuga nkabona ati umuntu kenye kaki kagikura mu kakimu icyo simankoreye imana imana yari kwibabwira guta kugishya mu nzu yayo hari abagowe ico gihe cyo hari abakene hari ariho abamugaye hari ariho abagomba gufashwa ariko sikubera ko imana itadetermine ivuga ngo ni muzo gufashishe ngorwa ubundi cyacumi amaturo aratandukanye hari amaturo iyo ico waruvuze cyo gufasha umuntu gowe yutanze iyo tuburo nituro riri ukwaryo hariho ituro bita ngo ni sadaka ya hiyari ni amaturo dutanga ku cumweru bakavuga ngo ni umwanya w'amaturo duturira imana ku byo seriro kuzumva iyo ni hiyari ushatse uratura ushatse ukareka ushatse utanga igiceri ushatse ugatanga 50 cyangwa utanga 100 ni hiyari ntibakubaza ituro rya kabiri ni ituro batigeze batanga ryiri mu buku igihe babaga bejeje umweru wa mbere w'imyaka bakawuzana bakawutora mu Imana nyiri wacu zarahabaga ituro rya gatatu ni sadaka ya musada ituro ryo gufasha iryo ni ryo abantu baza confusingamo bagashaka ngo bafate icyacumi bagihindura ituro ryo gufasha ariko ituro ryo gufasha rirahari riragenewe ni ituro riri ukwaryo nimba je nkurebye nkavuga ngo umwenda atari kintakenye ngafata amafaranga nari mfite nimba nari mfite idolari 100 ndakura mu 10 daboro y'icyacumi muri ya 90 isigaye ngufashishemo nuvuga ngo ntanze amasadaka abiri ni moto wa fungo la 10 ni meto wa sadaka ya musada ndafashije ariko ntabwo icyacumi gikabura ngo kibe musada tubishoboka kujyo nirindi turo none ngitanze cyangwa ntagitanze kambaze ntagitanze cyo tuma ntazoja mu ijuru cyo mbuza kutaja mu ijuru kubera ntaza ngitanga dusome dukomeze ya mirongo ari twasomye twumve nimba cyo tujana mu ijuru cyangwa kito tujana nayo ndongera subire mu hagenda nasomye n'ubundi kugira ngo tujye kumva neza nimuzane imigabane ya kimwe mu 10 ishitse mushyire mu bubiko inzu yanje ibemo ibyo kurya ngaho nimungeragereshe niko Uwiteka Nyirangabo avuga murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru kabasukaho umugisha mukaburaho mu kwiza zahana indyanyi nibahora tizarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu kandi n'umuzabibu wanyu tuzaragarika imbuto mu murima igihe cyacu kitaragera ni kubitekanye n'ingabo bavuga kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe kuko muzaba igihugu kinezeze niko Uwiteka Nyirangabo avuga amagambo mwavuze yarakomeye niko Uwiteka avuga nyamara murabaza muti twavuze iki mwavuze yuko gukorera Imana ari nta mumaro kandi muti byatumariye iki ubwo twitonderaga amategeko yayo tukagendera imbere y'Uwiteka Nyirangabo twabaye ibyo kwirabura
noneho abibone nibo bitwa abanyamahirwe ni koko abakora ibyaha bakomezwa ndetse nagerageza imana bagerageza imana bagakeswa taraje kuri ico warubajije turashaka ngo turebe uburyo mu buzima bwacu bwa minsi yose ari abari mu bihugu bitandukanye by'isi focus yacu aho ihagarariye dufokasinze mu gushaka kuba abanyamahirwe dufokasinze mu gushaka kuba abantu b'abanyamugisha imana niko ndabivuze mbere ntabwo imana ishaka ko tuba abanyamwuka gusa oyaye imana ishaka ko tuba nabakire imana ishaka ko inkamu zacu zizamuka kandi nzira imwe yo kuzamura inkamu imana ibashe gutanga ni iyi ngiyi icacu none kini wacu muri Amerika waje muri kampani ugahemba utakoze oya ntibishoboka ikimana nayo dusabwa ngo ibashe kutuzamurira iyo inkamu nuko dukwiriye kubanza kubaheza no tegeko icyakabiri abantu bari hano muri Amerika n'abandi bari hano mu bindi bihugu ubaza amafaranga akoreye ku mwaka ukareba n'urwego uriho kirungana n'amafaranga akoreye ku mwaka ese utekereza ko biva hehe yavuze ngo ni mu gitanga nzahana ibizoni ibizoni nicyo bisobanura ni ugukuraho umwaka mu mafaranga yawe Nyari giwuzuhembwa idolari igihumbi nyuma y'ukwezi kumwe ukabawukaba neza nizo kwishura nizo kugura gazi dufatire mu gihe cy'amataxi hano muri Amerika nyugwa ndafata udufaranga turi hamwe noneho dushyeho n'umwaka bashizeho nino stimulus numara urebe na tax return numara mu kwezi kwa 9 kwa 10 uzosanga konti z'abantu benshi zingana nuko zahoze kuva mbere kandi niba reba ibikorwa bakoze babura ico bagezeho kandi ntibaje mu kabare benshi tibanguye imirire bageze barya yari yindi bills bari bahorana zari zazindi ariko rero amafaranga ba spendings umunsi yinjiye yari menshi yasokeye harimo ibizoni muzi icyo nyi ikomeye kirimo ni ukubika amafaranga yawe ukabikana na Imana kandi tarakugize umubitsi nuko mu madorari yawe ibihumbi icumi ubisemo amadorari ibihumbi bibiri by'abandi utagakomeza kububitsi ayo madorari ibihumbi bibiri ni ibizoni bizona bya wa munani ugashira ugasanga muri konti usigaranye mu 2000 ngiyombi eh giyombi yo sorry giyombi harimo giyombi cha 2010 cha giyombi kizo na 2009 kibimaremo usange usuye ku rwa buzima warufite ntanzu waguze nta ni modoka sho waguze nta ni kintu wa yewe no muri Afrika n'imiryango nti wayifashije bihagije none wibaze n'umugore umugore atari ku mugabo azica amafaranga nabi iyo bigeze aho haba mu gusubiranamo kandi uwo atari imfane n'indi ni jera w'amafaranga nimba ari wogira ikarita ari wowe mugabo muri kuri konti mwembi uramubwira ati nti turi kuri konti twembi iyo so ifaranga nawe banki kohereza message kuri telefone yawe none se singaye ko yasohotse ukayamwereka utabashije kuba n'ubutarayeretse umugore wenda badafite arakutayimfane ni gute byagenze amafaranga agiye nimba ari umugore uri umunsi mada amafaranga yamariye iwanyu no amafaranga afite icyo afite ibizoni imana yavuze ngo nimba dutanza icacumi ironora ibizoni kandi ibizoni ntabwo ari imbeba zozo muje muri banki zirye icyonyi cya mbere ni amafaranga y'imana ubisi itarukugize umubitsi wawe
ikibazo gihari reka kiraseho wenda nimba wari koza kugira usimbizi ni ikibazo citwa ngo ibi ibitwa tuvuga nibyo mu isezerano rya kera iyo motive ndo shobara yitwaza ngo isezerano rya kera ngo niryo ngo magambo se mu isezerano rya kera mutature batwirwa bu reka dusomire ijambo twumve nimba ari bya kera gusa dusomire ijambo ridufashe ku Timoteo mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteo Timoteo wa kabiri gatatu murongo wa 16 uyu murongo uri murongo mikuru yo muri Bibiliya uravuze ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abe ashitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose ibyanditswe byera byose bifite byose byahumetswe n'Imana mwumvishara birivuze ngo byanditswe mu masezerano rusha kino gitabo kigizwe n'amasezerano abiri irya kera nirisha irya kera yitwa ngo ni kivuri ryasuraga irisha irisha naryo n'umwuzuro ryaje kuzuza irya kera rimekamilishaga no rakare mu yandi magambo ino twicayemo ifite fondasiyo fondasiyo niyo yabanje kubakwa ino fondasiyo abatambutse kuri noze iri kuri fondasiyo bamenye ko neza ino fondasiyo ihaye isura inzu nzima n'igihe rero izimaze kuba nzima bamenye ko inzu ihagaze kuri fondasiyo ryabanjije ni ukuvuga ngo ifondasiyo idahari nta gisenge nta mucinyiro umucinyiro nawo ntushobora gukomera udafite umusingi niko aya masezerano yumva ameze irya kera nirwo rufatiriro rw'isezerano rusha irisha niryo ryuzuza ibyisezerano rya kera ko rivuga kubera icyo kintu rero ino bibiliya ibitabo 66 ijambo ryose ririmo n'izina ririmo byose ryahumetswe n'Imana byaje muri ordre y'Imana Imana niyo kuko birewe yiswe aravuga ngo abanditsi bino bibiliya ngo Imana yabahumekeye umwuka wameandika kupitia uvuvio wa Roho Mutakatifu icyo banditse cyose n'umwuka ari kubabwira ngo nimwandike iki kintu kandi umwuka ni w'Imana mu buryo muri zindi bibiliya z'andi madini Katoliki harimo ibitabo ngira ngo sinibutse hagati ya 67 birenga kuri ibi ngibi impamvu kubera ibyo byasigaye abari buzu uyu mwuka babonye atari ngombwa ko ibyo bitabo bijamo umwuka ntiye bimereye igitabo cya Daniyeli cyari gifite amasura 18 barapanga ngo bagere ku isura 12 iya 13 na 14 bayerejeta basanga itarimo umwuka so iri ibimuno byose uko Imana ibivuga niko dukwire kuzizera no kubyemera ko Imana ibivuze niyo mpamvu yavuze ngo ibyanditswe byera byose byahometswe n'Imana n'Imana ibivuze nicyo gituma dukwire kubyemera nimba icya 10 kirimo yewe ukaba ufite indigeze ko gitanga iyo ni indwara yawe gite cyawe ariko kuba gishoboye bujuje icyo Imana yavuze ikibazo rero mbere se uwo muntu bazoja mu ijuru cyangwa ntazoja mu ijuru ntabwo icya 10 kizobuza umuntu uja kuja mu ijuru kuko ikino cya 10 kiri muri pare y'ubutunzi bufatika uko nuko kuko umuntu agezwe n'amaboko abiri ku Mana hari igice cy'umwuka gitangwa no kwizera Imana
bikabyara umwuka n'imirimo y'umwuka igakorera muri wewe. Hari ubuzima bundi bwiza Imana yifuriza umuntu kwabamo. Kuko burya mbabwiza ukuri, burya abakene bagira ibyaha bakire batagira. Hari ibyaha byinshi abakene bagira bitagira bakire. Uzi ko ushobora gucumuzwa nuko waraye utariye. Urashobora kwiba kubera kutariye, wabuze icyo urya. Icyo cyaha cyo kwiba rero kubera ibiryo, tishofata umukire ufite ibiryo. Hari umuntu ushobora kugwamana mwene se akamwica muri idolari 200. Ariko umukire ufite idolari 1000, tiyo kwica kuri idolari 200. Umuntu rero ushobora kuba adafite icyo agaburira abantu. Arashobora kuja mu burayi akaba inda yashaka kugira ngo abana babone icyo barya. Ariko umukire ufite amafaranga ntakimujana mu burayi kuko ararya, afite icyo arya. Nibyo bishaka nari mvuze ngo abakene bagira, abakire bamwe batagira, abakire badashobora kugira. N'abakire bafite ibindi nabyo bashobora kuba bagira, abakene batugira. So kubera icyo kintu rero Imana rero yashimye ko tuba mu buzima bwuzuye, ubuzima bwo kwizera bwo mu mwuka buzotujana mu ijuru. Ishima ko tubona mu buzima bwiza bw'amafaranga butazotuma. Sulemani yavuze gute? Sulemani yaravuze ngo Mana ndagusaba ngo mpereze ubutunzi ariko ngo butari bwinshi butazotuma kwibagirwa, ngasuzugura izina ryawe, ngo ariko kandi butari bukeya butazotuma nsabiriza. Ariko urebye ubutunzi Sulemani yaragira icyo gihe, ubwo Imana yamuhaye bwari bwinshi mu buryo bukomeye cyane. So Imana rero iyibona turi abakene kandi dukeneshwa nuko yatwibiye ibanga ryo gukira, ibyo bigaragaza kutumvira Imana. Bibiliya iravuga ngo ubwoko bwanje ngo burimbutse buzira kutamenya. Kandi kutamenya ni kurya waciye umugani ngo ubwenge buza nyuma y'ubujiji. So iyo umuntu amisinze amahirwe ya mbere, iyo amahirwe akujeho tuyamenye ko yatambuka akagutambuka, ntuzoyashobora kuyabona yayandi. Uzobona yandi kandi nayo yabona uruhijwe. Imana rero kitworohereza ikatubwira ngo mu buryo bw'imibereho yanyu y'amafaranga, mwebwe nimukora ibi, nimumpa yanje naje ndekura imigisha, nigomorore niwe kurira imwe. Ni nazo mpamvu burya ikintu gikomeye nicyo kiza kigora gukorwa, kandi ikintu cy'umugisha nicyo kiza kigora gutangwa. Kubera ko ari ubuzima bwacu bwiza buri, niho Satani nawe ashinze amaguru mu kubwira abantu ko bidakwiriye gutangwa. Kuko izi neza Satani ko tubaye tubizubahirije tukabikora, twoba dukize kandi dukize. Hari ibyaha bya Satani bimwe tutokora. Ibyo rero ntikunda ko tuba mu buzima bunezerewe. So bidusaba ko dukwiriye gutanga icacu. Urakoze cyane Pasteur. Hari ikindi kibazo abantu bahora bibaza, none icacumi ninde ukwiriye kugitanga? Ni umuntu ukora gusa? Ni umuntu umeze gute? Ni izihe faranga zikwiriye gutangwaho icacumi? Ni ibiki bikwiriye gutangwaho icacumi? Ugitanga ninde? Ni uwabatijwe? Ni dusobanurire. Icyacumi gikwiriye gutangwa umuntu wese winjiza income, waba ukijijwe waba udakijijwe. Iyo se point, icyacumi se point y'abakiri y'abakristo, sorry, si yabizera gusa, ni point y'abantu bose. Icyacumi iyo umupagana gitanze, Imana imuha uwamugisha. Yes, biravuga ngo igushiriza ababi n'abeza imvura, uku nguku iduhereza iri zuba twese kuri free, bwacya ikaduhereza imico twese n'abapagani kuri free, bwacya ikameza ibyatsi twese tukaragira mu nzuri n'abapagani, bwacya tugahinga twese tukeza n'abapagani. Kubera iki twiza? Kweza harimo ikaho. Nimba umupagani ahinza keza, harimo ikaho, harimo wamugisha. Kuko iyo hatari umugisha w'Imana agomba kurumbuza. None bishitse hariho abakora ama business atandukanye cyangwa abarimyi, ariko badafite aho basengera,
batana gitanga wanashaka hari bamwe bagira numugisha kurusha abagitanga cyangwa abasenga abo bagitanga hari abagira umugisha taruko batanga ni cacumi bo arabafita ibintu kubera ko batanga cacumi ariko kubera ko bakora kandi bazigi ubahigi buriya kutagira time kutubahiriza time urabona imigisha Paul yandikiye abayefeso gice cya 23 yaravuze ngo imigisha yose imana nshize muri Yesu Kristo nimwe tubihererwa siko iyo jambo rivuga hanyuma rero genda uje ku rugero kuri uyu munsi wewe wize uwo murongo wize ko umugisha wose uri muri Yesu hanyuma uno mugabo w'umunyamerika w'umukire umugabo w'umukire w'umunyamerika ukora mu nyiri ma software Amazon ya turaza kumwibuka no kuvuga ngo uri ya mugabo aje ubunyina akakubwira ngo wowe wize uyu murongo sibyo ariko jewe simwize ariko ufite amafaranga wewe ayifite ari hehe wo mubwira gute wowe wize ko bibiliya yavuze imana yavuze ngo umugisha wayo yawushize muri Yesu hanyuma yano ubwo bukire ntabwo ufite ariko jewe utizeye ndawufite none wa ntumva ko muri confusion ashatse kudevya kuvuga ati wa mugani nibyo twizera ntabwo kuye kunyinyine uyu mupagani atabufite abifite kuje simbigire bisobanura iki uno murongo ico uvuga umuntu wese n'umupagani n'umukristo agira ibitekerezo imana ivuga nabo mu bitekerezo umuntu wese kurya umupagani agira umutima ubwira ngo aje mu rusengero kizwe wa mutima umuhatira gushaka imana ni nawo umutima ni nabyo bitekerezo twese muri business abari bimwe icyo baturusha ni iki bano bapagani icyo bakurushije ni iki nico aba yatekereje yamara kagishira mu bikorwa umuntu wakoze nuko ari mu bwa mbere yarebuze uburyo umuntu ashobora guhereza undi amakuru mu ibanga ntiyabishikira ntiyabura uko bizakorwa ibitekerezo bimubwira gufata kano gushaka kantu yocoresha agashyira amakuru mu marenga kugira ngo wage kuyabwira abari ubunyini yamenye atekereza kano gati ukubitekereza bishira mu bikorwa ubundi abantu bumuvuga ngo baravumbura ibintu sibo babikora abavumbura n'abatekereza murumva umuntu wakoze indege n'uwatekereje hanyuma abakoze ibizuma bagasha mu nganda bagakora biriya n'abandi ariko uwitwa umuvumbuzi n'uwayitekereje bano bakire tubona rero ku isi bakomeye amiliyoneri bo ku isi ni abatekereza icyo batekereje bakagisha mu bikorwa baratarumva kera bavuga ngo wa umuntu ngo udandaza ngo aryamye ngo gahomba kuye nyina bayahombye undi akaba ngo azatekereza ati naraye ndandaje ndunguka kiwungutse kubera ko utashize mu bikorwa ibyo watekereje tugana ku musozo pastor ari nacyo kibazo cya nyuma hariho nk'amafaranga umuntu aza yakira ahawe utakoreye ko kumufana nk'abanyeshuri cyangwa umuntu akaguheza amafaranga runaka ariko nyine yawe utakoreye ayo ngayo nayo nuko twayakoramo twayatangamo icyacumi cyane kuko ni inkamu yawe ku rugero wabuje uyu munsi waje kunsura urege ndikoga ati pasite ngaho rwose naje narinje kugusura ngaho ngisoda kasigira idolari ijana iyo madolari ijana ukwiye kuyatanga mu icacu tayakoreye kuko kubera ko yampaye inkamu yawe we waratanze ariko naje wayimpaye n'inkamu yanje tawikiri yawe nayahawe yego ariko n'inkamu n'amaroko yanje
ayo maronko yanje kwiri kwishimira mu Imana. Urakoze cyane pasiteri. Turarangije ikiganiro cyacu nubwo dusa n'abagiciye mu ninyigisho zirezire zifata umwanya mu muremure bifata umwanya munini. Kibaza ko n'ubutatu zosura kugushaka kandi ugize neza kudusigurira uwo bafite ikibazo. Pastor ari hano yo twandikira kandika muri commentaire tukazomubaza ikibazo cyacu cyose ufite ku bantu badukurikiye. Turagushimiye cyane ko watwitavye kandi Imana igu umugisha. Tugana ku musozo nimbari ijambo rimwe uba ufite ubwira abantu abo ijambo rya ryose usagiza wabwira abantu rya nyuma. Urakoze cyane, ndarangiza ku magambo atatu magufi. Ya mbere, ndasabira abantu bose badukurikirana kuri no channel gutanga inkunga y'ukanda ku mutuku gusa. So subscribe usabire yarananiranye gukora. Ariko ni ikintu cyoroshye. Ushobora kureba ino video isaha yose cyangwa iminota 30 ariko karanirwa gukanda ku mutuku. Wigoroha kandi uzabushigikira ino channel. Kandi yigiye mu bintu. Kandi wigiye mu bintu byiza. Icyo ni ikintu cya mbere. Banza kuvuga icya kabiri, nkomeje guhereza abantu pole bari mu bibazo by'intambara. Saba abantu bose aho bari baba abanyamurenge bafite intambara n'andi moko atari abanyamurenge badufashe gusenga kugira ngo igihugu cyacu kibone amahoro. Irya gatatu, ndabamenyesha ko dufite igiterane hano iwacu muri kwitoro rya Zion Temple hano muri Dayton ku itariki 28 29 30 zakuno kwezi kwa gatanu twatangiye. Turasaba abantu bose rero bari hafi bafite ubushobozi n'uburyo n'umwete ko bazoza tukabana mu bihe byiza nk'ibyo. Tuzaba turi kumwe n'umushumba wacu mukuru Dr. Paul Potre Gitwaza, azaba ari hano kuri iyo minsi 3. Muzaze mwakira ibitangaza by'Imana, mwumve magambo y'Imana. Hazaba ari ibirori bikomeye cyane turabakiriye kandi turabiyegereje muri cyo giterane. Murakoze. Urakoze pasiteri. Turabashimiye mwese bari badukurikiye kuri Metos TV. Dushimiye pasiteri Emmanuel waduhaye ikiganiro cyiza. Ubwo nkuko amaze kubivuga, mukore subscribe, dukeneye komantere zanyu n'abataza batanga icacumi bagitange. Kandi ni giterane muzocitabe ku minsi 28 z'ukwezi kwa gatanu 2021. Urakoze cyane pasiteri kandi Imana igu umugisha. Murakoze namwe. Amen.